Tugatera tumeze nk'amadubu. Afande we, ibyo byarabaye, icyabaye ni uko utari uhari. Igitondo cyiza kuri mwese muteze amatwi radiyo na televiziyo Tuzarutsinda TV, Indondo TVN. Turabasuhuje mwese aho muherereye ku migabane y'isi itandukanye, mwese mudahwema kubana natwe mu kuba tubategurira umunsi ku wundi amakuru tuba twatohoje, amakuru tuba tuhagazeho, niyo tuba tuje kugira ngo tuyabagazeho, mumenye uko ibintu byifashe, mumenye uko ibintu bihagaze, kuko amagambo ari kuvugwa ni menshi y'urucantege. Abantu benshi baraye bazi yuko Minembwe yose ngo yigaruriwe n'ingabo za Kinshasa, bafatikanyije na FDLR n'Abazalendo n'Imbonerakure zarungitswe mu misozi miremire ya Minembwe. Mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire yuko ntabwo abadede bazigarura Minembwe, nk'uko MRDP Twirwaneho nta handi yaja, ikiriho iragikomeje cyo kurindira abaturage umutekano, kandi ntabwo ifite gucika intege, nta n'ahandi bahungira kuko bahagaze ku mwisho. Urambwira se ngo barava mu Minembwe baje hehe? Hirya y'amarango hose ni mu mwanzi. Rero ndagira ngo mbe nabagazeho amakuru uko byifashe ku bikomeje kugenda bivugwa. Abantu benshi bacitse intege, imitima irahagaze. Ndabagira ngo mbabwire ngo mwitse umutima mu nda, Minembwe ntabwo izigara yigarurirwa n'abanzi bashakisha kwica abaturage, nk'uko n'ubundi hari abakomeje kugenda bakumira ibyo bitero byose bigambiriye kwica abaturage. Rero ndagira ngo mbe nabaheza update uko byifashe mu makuru makeya, turaza kubagezaho amakuru arambuye muri live nimugoroba. Rero uko byifashe, ku munsi w'ejo habaye urugamba rukomeye rwateguwe n'iyi regime ya leta ya Kinshasa. Rero urugamba rwabaye ku munsi w'ejo ntirwari rusanzwe. Ingabo za leta zakoresheje indege nyinshi zo mu kirere, zifashisha ingabo nyinshi zo ku butaka, zifashisha artillery. Murumva ko ubushobozi leta yari yashoye hariya burenze, buri ku rwego rwo hejuru. Gusa bigereranije n'imbaraga ubutegetsi bwa leta bwahashoye, no kubona kuri uyu munsi wa none Minembwe itarigarurwa n'izi ngabo za leta ya Kinshasa, ni ibigaragara yuko abo bahanganye bafite intego, bafite impamvu y'urugamba bari kurwana. Rero ku munsi w'ejo umwanzi yari adivasinze aturutse za Bidegu, arenga muri Nyamabi nk'uko twabibabwiye. Amaze kuhagera, ingabo za MRDP zaje kumusubizayo inyuma bukeya. Ntihatwaye umwanya munini ingabo za Kinshasa zibona indi renfort yabo nyinshi iturutse mu bice bya Point Zero za Bicumbi, ariruka za Bidegu, aheza baba musada baramaze gutsindwa n'ingabo za MRDP Twirwaneho zikorera mu misozi miremire y'Umurenge, zikomeje kugenda zirwanira abaturage. Uyu mwanzi akimara kuhagera haba urugamba rukomeye, biba ngombwa ko ingabo za leta ya Kinshasa zibasha kurenga kandi mu irango rya Ruhinamavi bari babanje kubakuramo. Ayo niyo makuru twabagejeho nimugoroba, nuko Ruhinamavi bari bazisubije inyuma, ariko zasigaye kandi kubona izindi musada ziradivasinga zirenga muri Ruhinamavi. Aho niho umwanzi yaraye. Umwanzi yaraye mu muhana rwagati, yaraye mu Minembwe irundu. Niyo mpamvu abantu benshi mwabonye bari bacitse intege. Gusa amakuru atugeraho yizewe nuko kuri ubu ngubu umwanzi arashorewe, umwanzi arashorewe, akurikijwe amahorokera, akurikijwe imbunda ziremera, akurikijwe amakompora, akurikijwe za machine gun z'abana barakaye batazemera ko abadede bigarura Minembwe. Rero abantu benshi bacitse intege, nk'uko leta ya Kinshasa yari yateguye ruriya rugamba rw'intambara zo mu kirere n'izo ku butaka n'imbunda zirasa kure, ariko kandi bashakisha abandi bo kubesha no gukura abantu imitima, aribo butugara twafashe ubusa kuri uyu munsi wa none. Uretse n'utugara, bakoresha n'abandi banyamakuru benshi ba RDC bagaragaza yuko Minembwe yamaze kwigarurira. Ayo niyo makuru yari ariho nijoro. Abo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bashigikiye bari abicayi baraye bavuga yuko Minembwe yose yamaze kwigarurirwa n'ingabo za Kinshasa, yuko Minembwe irimo ingabo za FDLR ndetse n'iriya mitwe yose y'inyeshyamba ikomeje kugenda ikorana n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Rero ndagira ngo mbamare impungenge, mu by'ukuri ariya ni amagambo y'urucantege, ni amagambo y'ibinyoma. Umwanzi yageze muri Minembwe ariko arara ku musozi umwe, ntabwo yigaruye Minembwe yose, nk'uko Minembwe ifite imihana myinshi. Umwanzi yageze mu muhana umwe aba ariho arara. Muri kino gitondo cy'uyu munsi akurikijwe amabomba menshi, akurikijwe za machine gun kararaswa, yongera kandi kwambutswa iriya hakurya yaje aturuka, ndetse n'umwanzi wa za Gakenke naho karakubitwa cyane. Rero ayo niyo makuru niko byifashe muri kino gitondo cy'uyu munsi. Minembwe ntabwo izigera yigarurirwa. Turashima Imana mu by'ukuri yuko umwanzi atageze ku cyo yifuzaga. Murabizi yuko Minembwe hariya hari abaturage badakunzwe, hari abaturage banzwe, hari abaturage iyi regime ya leta ya Kinshasa ishakisha kurimbura ikoresheje intwaro zose zibaho, ariko kandi ntabwo aribo baremye bari abaturage bazabaho nk'uko baremwe n'Imana kandi bariho umugambi w'Imana. Nubwo umwanzi wese yahaguruka, amahanga agaceceka, isi ikabyirengagiza, ariko kandi bazabaho, kandi Minembwe izakomeza kubaho kandi izabamo n'ingabo za MDP. Nijoro nagiye mbona message nyinshi ngo ese nimba ngo izo nzige zabaye nyinshi ngo zo ku ruhande rwa Kinshasa, ngo MDP ngo yafungura inzira, ngo ikabakingurira imiryango, ngo bakinjira muri Minembwe. Ese babaheza inzira baje hehe? Ko baraja gukina se? Ntabwo baba baja gukina, icakibajana ni ukuja kwica, ni ukuja kurimbura abo badashaka, abo batifuza, cane cane yuko ubwoko bw'Abatutsi aribwo bwibasiwe cane muri bino bihe. Rero izi ngabo ziba zirimo abajenosideri bashika bakica, niyo mpamvu MDP ntabwo izigera ikingura umuryango ngo ireke umwanzi yinjiye muri Minembwe, kandi ntabwo izigera ihunga ngo ite abaturage basigire umwanzi n'ubundi ngo akomeze abatoteze. Ntabwo tuzaba imbata z'Abarundi, ntabwo tuzaba imbata za FDLR, tuzabeshwaho n'umututu wacu nk'uko Fande yavuze ati ni umuheto niwe utumye tubayeho, ariko nta mbabazi twagiriwe, ntabwo umwanzi adushaka, ntabwo umwanzi atwifuriza ibyiza. Uko niko byifashe. Umwanzi yageze muri Minembwe ariko agera mu muhana umwe, ntabwo ari imihana yose. Uwo muhana yarayemo kuri ubu ngubu arakuswe karambutswa hakurya, akurikijwe amabomba menshi, akurikijwe za mashingani z'umwanzi. Rero ngaho nguko mwakoze kubana natwe, hari update gusa yo kubageza uko byifashe. Mu yandi makuru yacu ya nimugoroba turaza kubaheza mu buryo burambuye, tunasesengura turebera hamwe uko byifashe ndetse n'icyakorwa muri ibi bihe dukomeje kugenda ducamo, mu gihe bamwe bakomeje amakuru y'urucantege nke, kandi ubwo nabwo ni urundi rugamba bahagurukiye. Ibyo byose turaza kubirebera hamwe mu makuru yacu ya nimugoroba, amakuru arambuye. Aya gusa yari kubagezaho update uko byifashe nuko umwanzi wese yabashije gukubitwa. N'ubwo umwanzi yaraye muri Minembwe, arara umuhano umwe wa Minembwe rwagati Rundu, ariko kandi mu rukera rw'uyu munsi umwanzi yabyutse akogwaho, yambutswa hakurya i Mutunda, nk'uko Amaduba atamwemera yuko akomeza kuba mu baturage, nk'uko umugambi afite ntabwo ari uwo kurindira abaturage umutekano, ahubwo ni ugukomeza kwica abaturage no gukomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Rero amakuru yacu ni akagaruka, mwari amakuru ugenda ubagaza amakuru 5 kuri 5 500 OK Pacifique, udahema kubagaza amakuru yizewe kandi twatohoje.